W'iki gihe musigaye munasuzugura. Uvuye iwanyu wari ukuza kukundukira hano iwacu. Attention Aline, nubwo ari iwanyu Urwo nubwo ari iwanyu njye rugendo. Nubwo ari iwanyu njye naguhankanga, urumva neza? Nubwo ari iwanyu njye naguhankanga. Nubwo iri iwanyu njye naguhankanga. Icyaka kiri hanze ni hatari. Ndabona ibintu ntari nta kibazo kabisa, biba bibereye mu rugo. Sinakazi uba ufite ahangaha hafi ahangaha, nta kuntu? Sha wapi, mba nibereye njyenyine, bose baba bagiye ku kazi, ni njye njyenyine uba uri hano gusa. Twahuriye hano iwanyu bitunguranye, hano muri uno muhanda w'inyuma y'iwanyu. Nifuza ko nazagera iwanyu, ariko hari icyo nashaka kukubwira nyine twazaganiraho kirekire. Sha nta kibazo, ahubwo mbonye unkoreye surprise, mbese ntabwo nabyumvaga ko wagera hano mu rugo. Ah, birumvikana. Byanshimishije cyane. Ah, ya. Birumvikana, nanjye nabyifuzaga igihe kirekire nyine ko nazagera ahangaha nkagusura, naje nakubita n'ijisho. Sha, Ariko hari ikintu kimwe cy'ingenzi kitumye ngera ahangaha, mbese kitaya ntabwo kinshimishije na gakeya muri njyewe. Ni ibiki si byabaye? Donc urabona, urabizi ko nkundana na Natasha, si ubizi neza? Hari amagambo ngenda numva ku ishuri nyine, ngenda numva mbumva, sibyo? Kandi aya magambo numvaga no ku ishuri, nanzi ko byanarangiye. Ariko n'ubu ngubu ndacyabyumva, ngiye ndi mu rugo bingeraho, ntabwo nshimisha rimwe na gatoya mbese. Nyine ibyo ushaka kuvuga njye ntabwo mbyumva, sobanurira neza. Mbese nabigusobanurira neza buriya birambabaje kuba byampamagurije mu rwonko ahangaha, ni uko bindenze bingeze ahangaha mbese urebye. Nyine bimbwire, njye ntawe ndi kumva ikintu ushaka kumbwira, bimbwire mbimenye. Ibyo uri kumbwira byo ku ishuri ibiki? Ubu njyewe ubuzima bwo ku ishuri nabuvuyemo, ndi mu rugo, nta kibazo mfite. Varine, njye icyo nshaka gusobanura no kumenya, ntabwo nshaka kumva amagambo ngo Natasha ngo ku ishuri ngo bamuhaye ibiki n'iki, ngo ni indaya, ngo ni iki, ntabwo nshaka kubyumva, sibyo? Mbese ni randaya uri kumbwira Natasha, nagize n'ibindi uri kumbwira, none nibyo bikuvanye iwanyu, iriya ndange uza no mu rugo kumbwira ngo eee. Aline. Umva rero, si biriya ukaba uvuye iwanyu akaba bikuzanye hano iwacu. Umva Aline, ndakwiyamye, aya magambo yasubiza aho yakuye, sibyo? Umva Brian, ndakwiyamye, mu bantu uzajya umenyera, apana njye Aline, uri kumva? Njye ntabwo ndi ba bakobwa wamenyereye, ujye umenyera Natasha wawe. Njye ntabwo ndi Natasha, ndi Aline, kandi ubyumve ukuri gutura amatwi ubyumve. Aline, Aline. Umva, hano ndi mu rugo, ibesha unkoze izo ntoki rero bimara gukorera. Abahungu b'iki gihe musigaye munasuzugura. Uvuye iwanyu wari ukuza kukundukira hano iwacu. Attention Aline, nubwo ari iwanyu Urwo nubwo ari iwanyu njye rugendo. Nubwo ari iwanyu njye naguhankanga, urumva neza? Nubwo ari iwanyu njye naguhankanga. Nubwo iri iwanyu njye naguhankanga. Umva kwanza, ndakubwiye. Inzira igufanya iwanyu si uyizi. Kurikira aka gatoki, nyura hano, sohoka. Ariko, Sohoka. Umva, attention. nyura hano utahe. Aline, si kuri unyekanye Umva iwanyu. Brian, nyura hano utahe. Hari n'ahandi tuzahurira. Twavuye ku ishuri, nta handi neza guhurira nawe. Nyura hano utahe, gira vuba. Shh, ubuhungu bw'iki gihe.